Hey! King Love TV, iwacu hose iwacu. Love TV, turabasuhuje cyane, amahoro y'Imana abane namwe. Mu by'ukuri nk'uko mubibona cyangwa se mu kimwe nk'uko bisanzwe, ibi ni ibindi bintu tubazaniye. Rero mu by'ukuri twaguye gitumo umuntu bita King Love, ari we boss w'icano, ndetse tumutungurana n'undi muntu bakinana ari we bita Dinonero. Twabaguye igitumo, mu by'ukuri twakoresheje undi muntu ushobora kuba atazwi. Twakoresheje umuntu King Love atarazi neza ko uwo muntu ashobora kubafata videwo. Yamugenzeho mu buryo bushoboka bwose, aho yagiye bagendanye, ngira ngo muraza kubibona. Mu by'ukuri yamufashe videwo nyinshi kandi zitandukanye, amakati ku yandi. Mu by'ukuri uyu niwe muntu wizewe ushobora gutuma amakuru akayazana neza kandi akayazanira ku gihe. Ibi bintu ni mu byumva muraza kugira ngo biri wenda ni ibintu byateguwe, ariko mu by'ukuri ngo ndagira ngo mbabwire ngo nimba ari drone yakoresheje, nimba ari iki, ntabwo mbizi. Twebwe twamutumye amashusho ayazana neza nk'uko twayashakaga. Reka tubareke mukomeze kwiyumvira ibiraha, ndetse kandi murebe neza imyitwarire aba afite mu muhanda. Twamuguye gitumo ari kugenda n'amaguru, aho mu by'ukuri yari ari kumwe n'undi muvandimwe we bakinana comedy bita Dinonero. Muraza kumwibonera, usibye ko uyu watanze ino videwo yibanze cyane kuri King Love, ariko byose birimo, muraje murabibona. Ngira ngo ntacyo mutabona, uwo nguwo bitangiye ni Dino Nero. Uwo ni Dino, mu by'ukuri bivugwa ko nawe ngo ari umukinnyi w'umuhanga, ndetse kandi akaba umudirector, akaba yandika filime cyangwa se comedy aba bahungu bakora, ndetse kandi akanazeditinga. Rero mu by'ukuri amakuru turi kumva hirya no hino ni ay'uko uyu musore King Love mu by'ukuri amaze iminsi muri studio arimo gukora indirimbo, mu by'ukuri ngo ikubiyemo bimwe mu byamubayeho mu buzima bwe. Gusa ibiri real cyangwa se biri sapura ni uko mu by'ukuri bitumvikana yuko rwose ngo iyo ndirimbo izaba yibasiyemo gusa naho bimwe bavuga ngo ni ugukubita ikinyarwanda abantu bamugiriye nabi. Mu by'ukuri njye ndibaza iyi videwo ubu ntabwo uyu muntu twayitumye yaba rwose yabanje agatera akana aba bantu ubundi akayifata. Mu ndebere ngende Dina ahagaze rwose wagira ngo ibi bintu byari byateguye, byari bizwi. Mu ndebere noneho mukurikize uko mwabibonye, mutange comment hasi. Mu by'ukuri bamubwira ati we dushakira amakuru y'imyitwarire baba bafite, ariko mu by'ukuri aya makuru yaduhaye hari aho biri kugera nkabona bishobora kuba ibi bintu ari ibintu bari bapanze bombi, kuko mu by'ukuri ntabwo tuzi neza ko Dino ari uku nguku asanzwe agenda, ariko mu by'ukuri intambuko afite ntabwo isanzwe. Ngira ngo murabyibonera uburyo adepansa abantu mu bandi, uburyo kameramani yamwegeraga akazamura neza mu kirenge hasi, wakibaza ute se mu by'ukuri uwo muntu ntabwo yabasha no kureba akavuga ati se ko nkamera bite, uri gushaka iki? Turabashimira cyane ko mubana natwe buri munsi mu biganiro byinshi kandi bitandukanye. Noneho hano ho ndatunguwe neza cyane. Wakibaza uti: "Siko ndeba kamera bisa naho yari imwegereye neza neza?" Urabona ni mu masaha ya nijoro. Ese wegereye umuntu gute mutabipanze, mutabivuganye, ku buryo wamukuruye gutya? Ibi bintu birimo ikibazo. Birasa naho uyu muntu amakuru yaduhaye atariyo kandi atizewe. Reka tubabwire ngo mukomeze kubana natwe, mutwishimire, mukande subscribe, comment, like, share. Thanks.